Axel Rugango aragira ati nubwo turi mu kwezi kwa kane dutangiye kwezi kwa kane amakipe akomeye hano mu Rwanda pena Rayon hatangiye guhihiswa ama transferi transferi ziremereye ariko ama ekipe ariho arareba uburyo ashobora guhera mu bakinyi bakomeye bari imbere mu gihugu bagenda none bagura bagana no hanze nkubu ngira ngo mwarabyofishe cyane maze iminsi bivugwa ibya Anielija Elija byaravuzwe cyane rutayizamu yobo yabandi 14 rutayizamu wabugesera kwemeka 15 yego Elija nagize amatsiko menshi cyane kwera ko ama ekipe menshi ari kumwifuza yewe ndetse amakoro vishorongi rwose ku musozo wa shorongi hariya kuri stade kirengo ngo ndavuga muri aperi nuko ibiganiro birimbanije nagize amatsiko kumenya icyo bita buyout clause aperi rifuza ani Elija yego urumva icyo bita buyout clause kuko Elija aracyafite amasezerano na Bugesera ikipe yifuza Elija ni 40,000 by'idolari Oh Jesus. Bakase ni abikose. Tutoshe champion. Honese champion. Muri Champions League amatsinda cyewe. Ah, wari Richard Lorenzo. Umukinyi, umukinyi agenda zamuka. Nabo bivuze ngo bazaje bavana hezo. Mwiza. Oya ndamureberega na kuri. Wari umukinyi mwiza. Ariko ku rwego rwo kujya gushakira amatsinda. Wo kujya kwicara muri kujya gusimbura mbaoma muri apeli. Yusuf Alkagoma akina muri singit n'umukaseri w'umuriro urumva anyibutsa ba makerere anyibutsa ba Yusuf Alkagoma ariko akina muri singida n'ese muri roza ko yarakinaga muri mapinduzi aya mani mapinduzi mapinduzi akinaga uwo bita urumva nta warurimo urumva afite imyaka 27 Yusuf Alkagoma naje kubona rwose ko n'ikipe yavuye muri Gahita Gold ajya muri Singida ariko n'ikipe yitwa Yanga na Simba za zimuriho uza ushaka rero urumva uwo nguwo mukasero kuri yo rero imyaka 27 nta kibazo Yusuf Alkagoma apeni ngira mushaka akira n'umukaseri tadyo wangara kuze cyane umukaseri rira cyihuta naga yo ngira cyane umukaseri fite kire umukaseri cyane hanyuma ubwo byo ni bya peri tuzakomeza kubagira muri sport muri rero tuhereye hano mu Rwanda nanone reyongeye ibyusa dossier yo muvandimwe witwa Paplay Rukundo Abdurahman Rukundo Abdurahman muri wamagaje juninyo amagaje urumva bavuze bati uyu mukinnyi turamukeneye kubi no kubwira Rukundo Abdurahman ariko Rukundo Abdurahman yaje muri iyo mbere urumva baramutera utwatsa bavuga bati wapi champion yagiye gutangira mukuri kandiraho urumva mukora barayibwira bati wapi ubu ikipe twa sport yagiye kubyutsa dossier yongeye kubyutsa dossier ndetse n'ikipe ya Kigali sport yongeye kubyutsa dossier Rukundo Abdurahman ni umukinnyi wa Kigali umukinnyi wa Rayon sport Rayon Sports yagize imana keretse idasohotse igize imana igatwa igikombe cyo muri gasohoka Rukundo Abdurahman nawe sumukinyi kuri level y'abakinnyi ba Sports ya va magaje kigira muri Afrika na miliyoni 500 zira miliyoni 500 Rayon Sports yero mubona shaka ya shaka na none samuri ya Rayon isina rya Olivier gishwe karyongereraga ruka
Kwizera, Khalid Aucho. Leo sporo ngo ntago ibuza amafaranga. Aho ngaho ni byo byo Khalid Aucho ngo bamutumye wa muhire Kevin. Kwerako barabanye mu Misiri. Khalid Aucho. Kimicha muvana muri yanga kaza muri Rayon. Ariko uri mu biki? Ariko transfer. Aho yabuye kinyimba mvuga rwangura. Khalid Aucho rukundo. Anyways, sasa ikipe ya police ngewe umwuko wo kwivuga usa nkaho wancizemo. Urumva rwose iyi polisi rwose bambabarire cyane uziko iyi polisi polisi ifite amanota 5 muri fase retour nukuvuga ngo ifite nukuvuga ngo ari imanuka ubu polisi muri fase retour iri ku mwanya 20 ari imanuka niyo yanyuze cyane ifite 15 ni gorira kuko gorira ifite gorira bizigamye ibitego bitatu ndanakwirimo umwenda w'ibitego bitatu no polisi iri mu mwenda w'ibitego 8 Uriko ya nyuma baramutse bikoza na rimwe byabaye mu misiri kugira ngo arahiri iso rero i police rwose ntacyo nayivugaho ikipe y'amagaje ibare irabagaragaza ko ari myiza bakiriye match 21 batsinda amagaje match 15 oya uravuga ni trade n'amagaje trade nyine n'amagaje trade yesi nyene ariko bro amagaje 15 amagaje gato ni imibare nayo tujya tuyijyamo batsinze match 15 amagaje banganye 3 amagaje batsinda match 3 probability ariko amagaje nyamaze iminsi nyakurikira usibye ibintu rwose ntazi byari byo byaba police icyo yakora gihambaye byibuze atatusinya bona n'ukunganya imatch ariko ikeneye atatu kubera ko negereza ko equipe amagaje nari mu byago byo kumanuka cyane cyo cyambere cyakabire equipe ya police negereza ko ari cyane abantu tacyane kubera ko mashami vensa ushize bazinya atsindwa n'equipe ya gorira ibitego bibiri kusa yanze kuvugana n'itangaza makuru ubona ko mu byukuri afite igisebo gikomeye afite ikinegu iyi fase retour uburyo imeze gutsinda umukino w'imikino 10 ya fase retour afite ikinegu giteye ubwoba yohereje umutoza wungirije yanze kuvugana n'itangaza makuru ntekereza ko iyo pressure yo gukenera gutsinda nibura match yakabari muri fase retour ikigali none harimo arandagarizwa ikigali kuri kigali pere abayobozi ba polisi bahari ntekereza ko afite pressure iri hejuru cyane n'abakinnyi ba polisi baramutse birebye mu ndorerwa muri miroire babanze bajye muri toilette zara kuri kigali pere barebe mu bwiherero barebe miroire ziba ziri hejuru ya lavabo birebemo bihindukire birebe muri miroire bakoze nabi pe kubera ko uko wavunikisha kose bakoze nabi cyane ugifite tai chi ugifite bazidane ugifite babedi ugifite bamuhajiri ushobora kumbwira impamvu ekipe nka Police FC ishobora kumara imikino 10 itsinze umukino umwe gusa niyo mikino 11 mashami venta biragoye ko nisezo yako ashobora kwihanganira ikarangira ariko se zitangira cyane ikipe iri gutsindwa gutya wivuga ngo batwaye cy'amahoro ndetse ikipe itsindwa gutya watanga icyizere cy'uko mu gikombe cy'amahoro bameze neza morale wabo bari hasi ntabwo wavuga ngo umaze imikino 5 udatsinda umukino none ubwiye ngo ujye mu cy'amahoro kubera ko wenda irushanwa rihindutse ngo niho uraza kubona intsinzi ubwabyo abakinnyi morali biri hasi abatoza morali biri hasi reba nk'umunye amashami yari afite ejo bundi atsinzwe umukino mu minota ya nyuma y'umukino bamuteye minota 8 ya nyuma muteremo ibitego bibiri atabasha no kubyishyura bavuga ngo n'ubundi icyiza cyo gutanga uvuga ngo uzavanamo gasogi mu gikombe cy'amahoro nta gihari icyo kibabaje ubwo rero rwose polisi kugira ngo ugarure icyizere kugira muri soanyi bahembwa neza badataka inzara badataka sareri n'amakipe adahemba arimo aratsinda kipe ihembwa neza kipe ya polisi y'igihugu no kwidagadura byaranze ikibazo gikomeye cya polisi FC ingoma hari umukino ugomba guhuza ikipe ya Celeste n'ikipe ya Gorilla Football Club ingoma hari umusifuzi bita Umutoni Aline n'uri hagati mu kibuga amasi imyaka 7 ari umusifuzi mpuzamahanga kuko badge yabonye muri 2017 arabiri kumwe n'umusifuzi mpuzamahanga Mutuyimana Dieu de Redos badge yabonye muri 2018 ashize 6 ari umusifuzi mpuzamahanga arabiri kumwe n'umusifuzi bita Ndagijimana Peace Eric Fondi Rwande yego Nkinzingabo Jean Marie Vianney n'umusifuzi wa 4 commissaire ni munyango ga Apolline icyo cyo kuri commission na departement des designations ni sawa ni byagiye bivugwa urabona ko mu byukuri
abantu bashinzwe basifuze muri Ferwafa mu byukuri bariho baragerageza gukora akazi bavuze bati bushaba ama match irakomeye cyane kiwuga uretse na Ange n'umukibugira komeye kamana mvuga akantu kamwe uyitusesengura hari akantu kagaragaye kuri match ya Gasogi na Etoile de l'Est umukinnyi urumva witwa Fatayo Rwadayo muramubona no munyanijeri Fatayo Rwadayo akina kuri ti akina imwe mwataka uyu muvandimwe bamuhaye ikarita y'umuhondo urumva ariko umusifuzi aribesha ayandika kuri batagatifu Yves rafiki yangu kina kuri kabiri ubu Yves uyu mate nta ikina kubera iyo karita bamukizeho ata atari wakoze nikosa abasifuzi se nabwirije kurekarama abasifuzi amubwira bati wowe ariko uri mu bikigo ku bintu twakoze twezo tubizi bati twebwe ntabwo tujye twibiza ubwo nabatagatifu ne rekara twakoze turabizi nabwo turabizi ubu batagatifu imase nuko bimeze ndakubwira makuru y'indani none se nkawe ukurikirana cyane equipe Etoile de l'Est hagati y'abatagatifu Yves no Fatawo Rwadayo something ninde mukinyi w'ingenzi cyane kuri equipe Etoile de l'Est Rwadayo reka mvuga okay uyu muvandimwe Fatawo Rwadayo ni umukinyi ukomeye ariko aho akina si wabona utera za kufura wayo wayo kuvuga ni Messi sande wowe abantu bitwa abayobozi b'akarere bamanutse uwo bita niyo nagira natari meye bakarere kango uwo bita mapambano nyiridande vice mayor arazwe cyane urumuye politiko uzwe cyane ushinzwe vice mayor economic urumva akaso bita mapambano amapambano nyiridande ndamuva kabisinda mode kuryo zina oya muri radio Rwanda mu makuru cyane mapambano siyake nyiridande muri radio cyane mu maka ariko cyane mu maka aba nabari umunda kunda abayobozi b'uturere baramenye cyane uri mu karwaga no naho na vice mayor sociale mu kayiranga gororiyoze abo bantu ku munsi w'ejo baragiye basura ikipe mu myitozo baravuga bati tubari inyuma turabashyigikiye bakora ibishoboka byose kubera ko ari kuri bo mfite izamunse imanutse ikaza kubonera muri timanuka yabiteye ubwoba ne horo mfite Lorenzo twaduze ngomba kuguma mu iyi match nico kigiye kunyana ingoma ubu imodoka iri hano muri parking V12 V12 hari amakuru mfite ko hari abantu bashobora kuba boherejwe gutegura iriya match kugira ngo ikipe imwe runaka ibonereze ibitego ngiye gukurikirana manuye kamera simiriro manuye drone zanje ni match detail yose ngomba kuba nyire akantu kamwe kaba ku cyane yari match okogezwa yari match okogezwa uraza kuba bagara mu ifirimbi ndaguha detail yose bagara mu ifirimbi match birangira ngo bagara mu ifirimbi ngo gorira ngisha kuri kurira ngo Etoile de l'Est ikaya amanota mu bwira yo gutakaza gorira ikina ngo gishobora gorira irakomerewe cyane gorira Mwumva makipe atandatu ngiye kuvuga. Etoile de l'Est ifite amanota 22. Yego. Ni hanyuma. Bugesera ifite 24. 25. Sunrise ifite 26. 14. Irayanganya na Etincelles
na Gorilla. Marine iracyafite 28. Gasogi 29. Urambwira ngo Gorilla arekura gute uzirekuye? Umva Gorilla kuri ku bya Etoile yetigira amanota 25. Hagasigaramo inota imwe hagati yawe na Gorilla. Bugesera ifite nde? Bugesera ifite nde? Ikatero no bugesera ni intense bazakina nande none. Etereza cyane. Etereza cyane. Eh, ikigari. Yarabijya. Noza bugesera. Bugesera ifite kandi salarye ifite. Umusa wa 26. Bugesera Football Club. Icyambero zamenye uko izasohoka. Bugesera izajya kwa Marine. Izasora Marine urekuye. Bugesera igatsinda wende cyane ku isanzwe itsinda. Urumva? Bugesera itagira amanota 27. Gorilla ikagumana amanota 26. Etincelle ishobora gukora draw kuri Rayon. Ikagira 27. Gorilla kaguma 27. Ugasumba Gorilla atabaye. Sanneze ramutsite Kiyovu. Kuri Sanneze nayo iri muri amakipe ifite 26. Izafite Kiyovu ko bishobora muri iswe yeteje n'igikoro cyane. Gorilla itijya muri relegation. Muri amakipe uko arane nta kipe arimo. Ubwo ibindi bya kumache ziraryoshye cyane. Wongere twisabera abasifuzi mutabishye ibintu mukomeze mu mujyo murimo ni mwiza. Amazi bitwara neza. Rwose ishaje mu Rwanda. Urabona ko na kwa na designation ya abasifuzi international ni kintu cyiza. Ufata nka match nke nke. Ya dodoseza na kwa na. Ufata experience nka bangaba ni ibintu byiza. Arine untera ishema uyu munsi. Dufite iminota yanjye 7 hano. Ndimo ndayicounting aho neza cyane. Reka manze ntumike gato ubundi ngaruke utubwire muri Sandani Aperi. Ayo tugomba kuzinjirana ku munsi w'ejo nono tuyicaramo neza cyane. Cyane.